Murakabaho abanyarwandakazi mwebwe bo mu Rwanda rwa Gasabo ruteretse hariya muri Afurika, namwe bo mu Rwanda rwo hanze hirya no hino ku isi, nk'uko nsanzwe mbasuhuza, nongeye kubifuriza ikaze kuri chaîne yanyu Kabeho Kanyarwanda, One People One Revolution. Murakaza neza, nongeye kohereza urukundo, mbohereje n'ubushyuhe bwinshi, umushyuhe ku mutima no ku mubiri. Murakabaho rero. Uyu munsi nongeye kugaruka imbere yanyu kugira ngo mbaganirize. Murabona titre nashyize kuri kiriya kiganiro, nise ngo Habyarimana yagambaniye ingoma ye ngo kubera iki? Murabyumva? Iyi titre n'iki kiganiro ngira ngo mbagezeho bitewe n'ibintu bimaze iminsi binyeganyega kuri iyo subject, ariko nkaba ntangazwa nuko ibi bisa n'ibyabaye confidentiel. Murabyumva? Bakaba abantu cyane cyane b'intellectuel b'abanyarwanda baba mu gihugu cyangwa abo hanze batarimo kugira icyo babivugaho ngo mbese bikore beze kwa nk'iyo njye ntekereza byagombye gukora, kuko maze kubona ibi ngibi, hari intero nibutse y'umudamu wategekaga tribunal ya Arusha, iriya nyine Tribunal International sur le Génocide y'Abatutsi, Arusha kwa yashyizeho na Nations Unies. Umugore wayitegetse wari procureur nyine witwaga Carla Del Ponte, yigeze kuvuga ati umunsi byagaragaye ko ku buryo budasubirwaho yuko indege ya Habyarimana yahanuwe n'inkotanyi na Kagame, ati ibyo ngibyo bizahindura amateka yose ya yiriya jenoside nk'uko tuyazi, yongeye yandikwe bundi bushya. Nanjye rero mvuga ko biramutse bigaragaye ko Habyarimana Juvenal wari perezida w'u Rwanda ubwo hatangiraga iriya ntambara nyine ya revolution y'inkotanyi, bigaragaye ko yaba yaragambanye iriya ntambara, yarayishatse akabyumvikanaho n'inkotanyi, bigaragaye ku buryo budasubirwaho, byahindura amateka y'iriya ntambara. Byahindura amateka y'iriya ntambara, ndetse doko amateka y'ukuntu iriya ntambara yabaye initiye, uko yatangiye, uko intambara yagenze, ingaruka zayo n'ibyayikurikiye byose nyine kugeza magingo aya ngaya mu Rwanda no mu karere. Kuko kamemu ntabwo ari ikintu anode, ntabwo ari ikintu kiri aho ngaho gusa kumva un chef d'etat uyobora igihugu akonspira kugira ngo giterwe. Ntabwo ari ibintu bisanzwe, ntabwo tubizi cyane mu mateka. Urabyumva? Mvuze rero yuko igitumye nkoze ikiganiro ari uko hari ibintu byanyeganyeze muri iyi minsi. Ibyanyeganyeze rero ni ibiki? Habaye inama yakozwe n'ishyirahamwe ryitwa Fondation Jean Jaurès ryo mu Bufaransa, ndaza kubabwira ibyaryo.
iyo nama ikaba yari yo kwiga, abantu bagerageza gutekereza ku icyo bavuga kuri ya raporo nayo yasohotse mu mwaka ushize yiswe le rapport du Creux, ngira ngo rapport du Clerc, ni wa wundi nyine wayoboye karya kanama kashyizweho na perezidansi y'Ubufaransa ko kwiga uruhare rw'Abafaransa muri jenoside y'Abatutsi n'uruhare essentiellement uruhare rwa opération turquoise y'Abafaransa. Muzi rero ko du Clerc, donc niyo komisiyo yayoboraga, basohoye raporo umwaka ushize nayo igakora beze bigasakuza cyane. Ubwo rero ejo bundi, ntabwo iyo raporo ndi bigarukaho cyane, gusa ejo bundi Fondation Jean Jaurès yorganije inama yo kongera gutanga ibitekerezo kuri iyo raporo, ifata abantu b'abahanga benshi cyane kugira ngo batekereze bagire icyo bavuga kuri iyo raporo. Muri abo bahanga rero bari barimo hari uwitwa Johan Swinen, ariho za ambasaderi w'u Rwanda w'Ububiligi mu Rwanda cyagiye cy'intambara guhera muri 1994. Swinen. Hari uwitwa André Gishawan, umuprofeseri ukomeye w'igihangange muri sociologie muri za université zo mu Faransa, akaba yarabaye n'umwa expert nyine wa tribunal yarusha ku byerekeye u Rwanda. Hari uwitwa Marc Lopape, uyu ni umushakashatsi muri cya kigo gikomeye cy'ubushakashatsi cyitwa CNRS cy'Abafaransa, akaba yigisha no muri za université mu bintu bya sciences sociales, umusociologue. Claudine Vidal n'undi nawe ni umusociologue, nawe akaba ari umushakashatsi wandika n'ibitabo cyane, ni umushakashatsi nawe muri CNRS, akaba ari umuspecialiste wa Afurika wanditse ibitabo byinshi bigisha no muri za université mu Bufaransa n'ahandi ku isi. Hari uwitwa Serge Dupuy, nawe w'umushakashatsi, akaba ari umwe mu bakorana na Fondation Jean Jaurès ku kibazo cy'u Rwanda. Abantu b'ibihangange gusa. Muri abo rero hakaba hari hatumiwe n'umunyarwanda witwa James Gasana, Dr James Gasana, nawe ndaza kumubabwira. Bavuze byinshi rero kuri iyi raporo du Clerc, ariko ikimagurukije kugira ngo nkivuge ari nacyo cyanyeganyeze nyuma y'inama muri communauté rwandaise, ariko de manière confidentielle, niyo mpamvu nyine mbigarutseho, ni ibyavuzwe na James Gasana muri inama n'ibyavuzwe na Ambassadeur Swinen muri iyi nama. D'accord? Ni ibintu bavuze ubona bisa naho bidafite aho biturutse, bisa n'ibiguye komsa, kuko ubona bitari bifite icyo biriho kinini na rapport du Clerc. Du Clerc yari kwiga ikibazo cy'Abafaransa kwa. Ibyo bavuze rero ni biki? Nibyo tubona hano, ngiye kugira icyo bivugaho. Ngiye kuvuga icyo bavuze cyateye beze, noneho nyuma mvuge aba ari bo aba bantu, impamvu ari important kuba byaravuzwe n'aba, noneho ndebe n'abandi babireyajishijeho nabo tuvuga bari bo n'ibyo bavuze. Hanyuma tuze kwibaza ikibazo mu kurangiza aricyo gikenewe gusubizwa. Uyu Dr James Gasana dore ibyo avuga. Amaze kugira ibyo avuga kuri rapport du Clerc bisanzwe, yaravuze ati: Je voudrais évoquer ensuite l'attaque du 1er octobre 90.
nagira ngo ngire icyo mvuga kuri ya ntambara yatangiye ku itariki ya mbere kwa 10/19. Ati Habyarimana ne fut pas étranger au lancement de la guerre. Habyarimana yagize uruhare muri icyo yagize uruhare mu guterwa kw'iyo ntambara. Urabyumva donc c'est une bombe quoi, paf. Ati celle-ci fut commanditée suite à une concertation entre lui-même, Museveni et le président du FPR, Fred Rwigema. Urabyumva? Ati iyi ntambara ni umushinga wakozwe na Habyarimana na Museveni na Fred Rwigema wategekaga FPR, General Fred Rwigema. Urabyumva? Tak. Turaza kureba nyine Dr James Gasana wariwe uri mu wa film ibi ngibi. Museveni avait promis aux réfugiés Tutsis qui s'étaient alliés à lui pour vaincre Milton Obote qu'il les aiderait à rentrer au Rwanda pour prendre le pouvoir. Museveni yari yaremereye impunzi z'abatutsi muri Uganda kubera zaje kumufasha nyine kurwanya Obote Museveni ngo afate ubutegetsi muri Uganda. Yari yazemereye ko azabafasha nabo gutera u Rwanda bagafata ubutegetsi. Après la victoire, il avait fait observer à Habyarimana que son modèle politique ne pourrait plus tenir si les Tutsis exilés continuaient à être empêchés de rentrer chez eux, de revenir au Rwanda. Amaze gutsinda muri Uganda, c'est toujours Gasana uri kubivuga muri Fondation Jean Jaurès muri conférence. Akavuga ati Museveni amaze gutsinda muri Uganda yari yarabwiye Habyarimana ko ibyo arimo by'ingoma mputu ati bitazaguma kugira ireme igihe cyose atazareka ngo bari abatutsi bo muri Uganda batahe mu gihugu cyabo. Impunzi z'abatutsi muri rusange ko ntabwo yavuye zo muri Uganda gusa. Habyarimana comprenait cela, Gasana ukomeza, Habyarimana comprenait cela, mais il avait de son côté des inquiétudes sur les conséquences qu'aurait un retour des exilés pour son maintien au pouvoir. Habyarimana nawe yumvaga koko ko impunzi ibyo bintu bitazaguma gukunda, impunzi zigumye hanze ko nta kizagenda, ariko akaba yarafite ubwoba avuga ati zitashye se ntizadestabiliza ubutegetsi bwanjye, gutakwazo ntibyanyeganyega wandi ingoma yanjye ikaba yahirima. Le comité central du parti État, le MRND, avait refusé la proposition d'organiser leur retour, argumentant que le pays était surpeuplé. Muziko ibi avuga twese twari tunabizi yuko komite central ya MRND nyine ishyaka Habyarimana yayoboraga ryatekaga igihugu ko nta rindi ryabagaho. Iyo komite central yaryo komite nyine ikintu cyari kiyoboye ishyaka bari bavuze ko impunzi itagomba gutaha, yuko u Rwanda rwuzuye nyine ko rwuzuye zitabona aho zijya. Barifashe icyemezo. Mais en même temps, en raison des assassinats massifs de politiciens du centre et du sud du pays qui avaient suivi le coup d'État de 73, un fossé profond s'était creusé entre le pouvoir de Habyarimana et ces deux régions. Ariko hagati aho nuko nyine komite centrale yabaga ari ibyo ari ikibazo cy'impunzi, ariko hari n'ikindi kibazo mu gihugu ko Gasana bivuga nabyo turabizi yuko hari ikibazo cy'abakiga n'abanyanduga aho bitwaga abakiga bo muri Nord, Ruhengeri na Gisenyi cyane cyane ndetse na Byumba kuko nayo yitwaga Nord. Barafite ikibazo
n'akarere bitaga Nduga, ni ukuvuga akarere ko muri centre no muri south, mu Rwanda rwo hagati n'urw'epfo. Kubera iki iyo clivage yari yaturutse ko Habyarimana afata ubutegetsi, yari we n'abakigabe bari barishe abanyapolitike b'abanyanduga benshi cyane bari bakikije Kayibanda, kwa ibyo birazwi. Kavuga rero ko ikibazo cyari gikomeye cyane. Vers la fin des années 80, des opposants irréductibles appartenant à ces régions-là voulaient faire payer au président l'assassinat de leur leader politique. Akavuga ko ibi ngibi byo kunyaganyaga kw'impunzi, urumva n'igihe nyine les années 80, ikinyecumi cya 80 kirangira, doko inkotanyi ziri hafi gutera, hari ibindi byanyeganyagaga mu gihugu. Hari des élites, abantu b'indatwa bo bavuka muri turiya turere twa Nduga, bumvaga nabo bifuza kubona okaziyo yo kunyeganyeza Habyarimana, bakihorera kuri bariya politiciens babo bishwe. Unigasa n'ukomeza nyine kubivuga hano kwa Jean Jaurès. Hariho iyi phrase igiye gukurikiraho très intéressant. C'était un ressentiment qui était compris par les alliés de ses opposants, jusque dans certaines sous-régions des préfectures de Ruhengeri et de Gisenyi. Akavuga ko bano no muri centre no mu Nduga batari bonyine mu gihugu bafitanye amasinde na Habyarimana, ko bari bafite des alliés, bari bafite abantu bafatanije kandi bavuka mu Rukiga, mu tusurejo dutoya identifié tuzi nko muri Ruhengeri. Aravuga yuko utwo dusurejo yari Bukonya, hari Akanyarengwa avuka Justement, n'abari barusatira, urabyumva. Noneho muri Gisenyi hakaba ari Robugoyi, ari Alizinde nyine aturukana babiseruka. Utu turejo dutoya two mu Rukiga twari dufatanije n'abari abanyanduga mu kugira n'isinde na Habyarimana kubera impamvu historique. Si bien que Habyarimana s'efforça d'utiliser Museveni, iyi niyo ya phrase navugaga ikomeye. Si bien que Habyarimana s'efforça d'utiliser Museveni pour qu'il facilite une alliance entre lui-même et Rwigema, en présentant à celui-ci les opposants du centre et du sud comme des ennemis qu'il avait en commun avec le président rwandais. Ubu ni Gasana, Dr James Gasana, ndaza kubabwira nyine son profil urimo uvuga ibi. Arimo avuga ati iyo situation rero, donc twari dufite pole eshatu, twari dufite za mpunzi kunyeganyega zikomeye muri Uganda. Museveni avuga ati nutagira ibyo uhindura karabaye. Dufite mu gihugu abanyanduga bafite umujinya cyane, nabo ungana n'uwo bari abatutsi, kandi bakabafatanije n'abagoyi n'abakonya n'abagoyi. Noneho Habyarimana birebye atyo, asanga agoswe mu gihugu, afata icyemezo cyo kugerageza uburyo yakwiyariya na Rwigema. amubwira ati bariya abanyanduga baranyanga kandi nabo barakwanga, kuko nibo babirukanye muri 59 nyine abaparimehutu n'iki byose. Donc nabanzi bawe, nanjye bakaba abanzi banjye, donc wowe nanjye dushobora gukorana tukabafrapa. Donc ngo nuko Habyarimana yabi présence Rwigema. Noneho rero amaze kubimupresenta, dore uko ngo plan bakoze, nk'uko Gasana, Dr Gasana James abyafirma ati le plan était que le FPR lance une brève offensive, d'accord, qui pénétrerait en territoire rwandais jusqu'à un certain point,
entre parenthèses, pas au-delà de Ryabega, ce qui permettrait de signer immédiatement un accord de cessez-le-feu, de nommer au gouvernement Rwigema et d'autres personnalités du front et d'intégrer les combattants de ce dernier au phare. Urabyumva. Aho ati rero icyemezo bafashe le plan yabo ati bahise bemeza ko inkotanyi zatera Habyarimana nyine ari d'accord zigakora igitero zikavansa muri territoire y'u Rwanda ariko ntizirenga ahitwa Ryabega ndaza kubabwira aho ariho ntiziharenge zagera aho ngaho bakanegosiya bagasinya amasezerano y'amahoro noneho Rwigema bakamwitegera mu ngabo hejuru yo n'abasirikare bose b'inkotanyi bakabitegera mu ngabo za Habyarimana noneho n'abanyapolitike ba FPR bose nabo bakabitegera muri leta iyo ngo niyo yari plan noneho iyo nambere nete nsoma neza noneho akavuga ati noneho akavuga ati agahita ajya ku myitwarire ya Habyarimana uko yitwaye ngo bigaragaza koko yuko yari muri iyo plan aho ati Habyarimana ati nubwo bwose yari azi yuko buri buki inkotanyi zitera ati yigiriye New York mu nama ngo yo kwiga ikibazo cy'abana ati ndetse ateganyije kuhahura na Museveni ati noneho mbere yo kugenda kubera ko yarazi nyine ko intambara yagiye buri bucya nyine bagatera kandi koko nibyo yagiye ku itariki ya 30 z'ukwa cyenda barimo ingabo zirarya hakuri nigeze nanjye kubivuga mu kiganiro hano mvuga ko biriya bintu bitumvikana kuko iyo nama y'abana nari nigiye kubivuga kwa ntabwo nazi ko hari abantu bikonyuza nk'aba nabo bazavuga nk'ibyo ati iyo nama ntabwo byumvikana ukuntu igihe ingabo za Rwigema zari zimo ziforoma amabatayo harya hakurya za Kagituma na harya za Ntungamano hose ziforoma amabatayo mu ntoki harya abantu bose bazireba bizwi zaranyeganyeze nyine muziko zo ko muza ntabwo bibate nk'abaroberi basanzwe bari ingabo za Museveni baje n'ibikamyo n'ibibunda nose abareba Habyarimana bizi noneho buri buke bari butere akagenda akigira mu nama ngo y'abana icyo gihe naravuga nti niyo yaba ari kuba inama yari kuba inama yiga ikibazo cy'abana ba Habyarimana yibyariye umuperezida uzi ko igihugu kiri butere busho ntabwo yayijyamo kwa ibiro nibyo uyu mugabo agarukaho Dr James Gasana aho ati yigire muri iyo nama noneho ko mu yarazi nyine yuko intambara izatera buke bwaho asigasinye état d'urgence donc yasinye itegeko rishyira igihugu mu ibyo bita état d'urgence ni amategeko adasanzwe y'intambara yasize asinye ashyiraho tariki yo ku itariki ya mbere ukwa 10 kandi wagiye kuri 30 z'ukwa 9 asiga ayisinye yo gushyira igihugu mu bihe by'intambara no bivuga ngo yagiye abizi ko intambara izaba bukebwa uko yayisinye ku itariki yashyize itariki ya le 1er octobre kandi yagiye le 30 septembre nibyo James Gasana avuga ngaha kandi ati asinyo arete yo gushyira igihugu mu bihe by'intambara atabwiye parlement kuko ubundi ni parlement ifata ibyo byemezo ati guverinoma itabizi na parlement itabizi none ati kandi ku itariki ya mbere nyine igihugu gitewe ntiyahita yirukira kugaruka mu Rwanda nyine nk'umuntu wumvise yatewe yatunguwe ngo ahita agaruka mu Rwanda kandi kuko niwe wari chef w'ingabo general major yari
chef d'état yari minisitiri yari general major ari ufite ipeti ryo hejuru ari perezida w'igihugu ari nawe ufite poste ya minisitiri w'ingabo ari nawe poste wa chef d'état major w'ingabo akaba na chef d'état major wa gendarmerie. Ibyo byose igihugu kiraterwa ari New York ku itariki ya mbere, kiraterwa mu gitondo cya kare. Ntiyahita ataha kuba yatashye ku itariki enye nyuma y'iminsi ine nk'uko James Gasana nyine abivuga. None akavuga ati ikindi cyatangaje kiri grave ati nuko amaze kuhagera bahise baruganiza muri iryo joro ry'uwa kane rishyira wa gatanu nyine baruganiza ikintu kimeze nk'ikinamico cy'uko umujyi wa Kigali watewe. Ati kugira none habona umwanya utagira ukusa wo gufata abantu 8,000 avuga ko ari ibyitso by'inkotanyi. Nyuma za association zikiremwa muntu zaje gukora enquête baza gusanga ndi kuvuga ibyo Gasana James yavuga ati baza gusanga 60% by'abo bantu bafashwe ari abantu b'abahutu kandi hafi ya bose bavuka ahandi mu Nduga. Urabyumva avuga ati iyo ntambara mbese ni nkaho yakavuze ati birekana ko iyo ntambara yari yegenewe nyine ikihutirwaga bitari guhangana n'abatutsi bateye cyangwa ab'igitso byabo, ikihutirwaga byari guhangana n'abahutu bo mu Nduga niko avuga. Noneho muri iyo nama rero avuga n'ibindi ariko reka mbyihorere kuko ibindi byo bitwinteresa. Muri iyi nama rero kwa Jean Jaurès James Gasana akanavuga ati James Gasana ubwo muvuyeho hari uyu nguyu ambasaderi Swinen wabaye ambasaderi mu Rwanda guhera mu ntambara yose kwa myaka 4. Dore ko Swinen nawe yavuze kuri raporo n'iki byose ariko nawe aza kugira cyo abaravuze ati ku byerekeye igitero cyo ku itariki ya mbere kwa 10 ati Habyarimana était non seulement au courant de cette attaque mais elle fut de plus prévue avec son assentiment. Ati Habyarimana ati uretse ko yaranabizi ko bazatera, uyu ni ambasaderi Swinen wo mu Bubiligi, ati uretse ko yarazi ko bazanatera atari ko ibanateye yabyumvikanyeho nabo. Noneho Yohani Swinen agakomeza ati le président rwandais avait besoin de ce recours à la violence, de ce fait militaire accompli. C'était le seul moyen à sa disposition pour convaincre les gens de la nécessité du retour des réfugiés. Donc, ambassadeur Swinen akavuga ati Perezida Habyarimana yari akeneye iyo ntambara, yari akeneye iyo violence. Urabyumva? Yari akeneye le recours à la violence. Sinzi niba niryo jambo yakoresheje ambasaderi ngo yari akeneye yuko hakoreshwa intambara kugira ngo abashe kumvisha abanyarwanda ko ari ngombwa yuko impunzi z'abatutsi zitaha. Ubwo no kumvisha nyine abanyarwanda b'abahutu. Ni ambasaderi Swinen ubivuga. Mbere yuko mvuga za reaction z'abandi babigizeho ndayo mbanze mvuge
Yohani Swineni ninde ambasaderi, Dr James Gasana ninde, n'iyi fondasiyo Jean Jaurès. Reka duhere kuri fondasiyo Jean Jaurès yabatumiye, mwumvise abandi bantu b'ibikonyozi yatumiye. Fondasiyo Jean Jaurès ni organization gikomeye cyane cy'Abafaransa, cyahimbwe muri 1992, mushaka kujya kuri internet mukabireba. C'est une fondation ibogamiye kuri Parti Socialiste, ariko yanashyigikiye Emmanuel Macron muri kwa gutsinda kugira ngo abe perezida. Ni fondation ikomeye, ni nka think tank, ni bureau d'études y'abantu b'abahanga cyane batekereza sur la géopolitique, la géostratégie, la politique, la sociologie, ibibazo bya société bakabitekereza ku isi hose. Iyi fondation ikaba ifite za partenariat mu bihugu birenze 100 ku isi, ifite za partenariat n'izindi za think tank n'izindi za fondation zikora ibintu bijya gusa nabyo ku isi hose. Ni fondation ikomeye cyane, il finance gouvernement y'Abafaransa irayifinansa, ikaba ifite na financement ya Union Européenne n'izindi organismes. Voilà, ça c'est la fondation Jean Jaurès. Noneho uwitwa Dr James Gasana. Dr James Gasana ku batamuzi ndamubabwira. Dr James Gasana ni umuntu w'umudokiteri mu bintu by'amashyamba, umugabo mukuru ufite imyaka igera kuri 72. Dr James Gasana parcours ye akaba ari umuntu ku ngoma ya Habyarimana, kuko Kayibanda sinibuka niba yarakoraga, ariko ku ngoma ya Habyarimana yategetse projet y'Igishwati. Muzi projet ya Gishwati kuntu yari imeze nyine, cyari ikintu cya projet agricole et forestier, cya n'ibintu by'ubworozi n'iki, cyari Gishwati nyine mu kazu k'Abashiru. Yari projet ikomeye cyane, kandi urumva umuntu wayiyoboye yabaga ari umuntu wagize iyo occasion yo kuba hafi y'inda y'ingoma kwa. Noneho nyuma Dr James Gasana yaje kuba ministre w'ubuhinzi n'ubworozi. Nyuma muri mu ntambara guhera muri 1992 kugeza 1993 yabaye ministre w'ingabo z'u Rwanda mu ntambara. Aza guhunga mu kwa 8 avuga ko ahunze yuko abasirikare bakomeye bo muri izo ngabo bashakaga kumuhitana. Arahunga ahungira mu Busuwisi. Dr James Gasana ariko si ibyo bimuranga gusa, ni umuntu w'umuporoso w'umuganza, akaba ari umuntu uzwiho ubunyangamugayo. Abantu bose baje ari abamukunda n'abamurwanyije bavuga ko yari umuntu w'inyangamugayo. Akaba rero ari n'umuntu ko ari chanoine mu bintu bya giporoso nyine, ubanza ari titre ya kumera nk'aba chanoine niyo bivuga nka pasteur simbizi. Chanoine ko ntago nabashe kureba icyo aricyo, ni titre yo mu giporoso. Akaba kuri iyo titre ari umuntu ufite za adresse nyinshi cyane cyane muri Amerika, muri za milieu anglo-saxon. Ngo akaba ari consultant international azenguruka isi yose, akora akazi ka consultance muri ibintu bya forestry n'ibindi bijyanye na governance. Ntabwo ari umuntu usanzwe.
kandi si umuntu nkuko navuze ari umuntu w'inyangamugayo, umuntu ucisha make udasakuza cyane, ntabwo ari umuntu wahaguruka gusa ngo apfe kuvuga ibintu nk'ibi ngibi ashaka gukora beze gusa. Uwo ni Dr James Gasana. Ambasaderi Swinen yabaye ni umudiplomate chevron wo mu Bubiligi uzwi ukomeye w'umufurama nawe w'umusaza, nawe yajya ari mu kigero cy'imyaka hafi 70, wenda namuzi. Yabaye ambasaderi mu Rwanda, akiri ambasaderi njye nabonanye nawe kenshi mu Rwanda tukaganira. Nawe ni umuntu uri careful, prudent, umuntu uri sage, umuntu uri wise, donc umuntu nawe ubona udashobora gupfa kuvuga komsa ibintu atazi. Mbere yo kuza mu Rwanda yari umudiplomate mu Burundi, akarera akazi cyane. Noneho amara imyaka 4 mu Rwanda muri iriya ntambara, ari ambasaderi w'igihugu cyakolonije u Rwanda, muzi role Ububiligi bwagize muri ibyo byose, guhera muri kujya cya colonisation, ku ngoma ya Kayibanda, ku ngoma ya Habyarimana, Ububiligi. Yabaye ambasaderi wabwo imyaka 4 mu gihe cy'intambara. Muzi ko muri minuari hari contingent yari igize minuari, kirya gihe yari contingent y'Ababiligi, niyo yari moteur ya minuari. Ambasaderi Swinen nicyo gihe ari ambasaderi. Noneho intambara irangiye mu Rwanda aba ambasaderi yarabanje yabaye ambasaderi muri Congo, muri Zaire, gihe nawe imyaka ingahe, ndetse nyuma aza no kuba directeur de cabinet wa ministre w'ububanyi n'amahanga hano mu Bubiligi. Ubu ngubu akaba ari umujyanama w'umwami w'Ububiligi, uyu ndimo bavugisha nonaha. Numva nagira ngo nsitwe aba bana bari bo mwumve abari bo bavuze ibi ngibi. Bamaze rero kubivuga, habaye reaction eshatu, nizo navuga, nizo zabaye kwa. Reaction zabaye, ndahera kuwitwa Nkiko Nsengimana. Nkiko Nsengimana nawe ni umuntu uzwi cyane, nawe ari mu kigero cy'imyaka hafi urenga 65, akaba ari umugabo w'umudokiteri nawe wize ibya politike, akaba ari umunyagitarama hariya. Rero ni umuntu wagiye muri politike nawe cyane, muri birya by'amashyaka niho twamumenye. Yategekaga ikigo gikomeye, ikigo cya Centre Iwacu cyakuvuraga igihugu cyose, cyajeraga amakoperative yo mu gihugu hose. Icyo kigo Nkiko yayoboye cyagize role ikomeye cyane muri birya by'amashyaka, kuko Nkiko nubwo bwose yari muri Centre Iwacu yitwa ko ntabogamiye, ariko birazwi ko yari muri MDR, ndetse ari kuri cya gice bise power kirya cy'abansenge yaremye, aho bishwa n'ibya MDR. Centre Iwacu yajuye role ikomeye muri iriya processus y'ibintu bya demokarasi y'amashyaka byabaye kirya gihe. Kendi buko natwe ubwacu dushinga ishyaka rya PSD, Nkiko niho waduhaye Centre Iwacu, niho twabikoreye dukora kongere yacu yo kurishinga, na kongere za MDR nyinshi zaberaga hariya. Nkiko rero nyuma hahungiye yabanza yarategetse FDI, antuka yabaye umuntu yikomeyemo, ndacyari ko yitegetse FDI rya shyaka nyine ryitwa iry'abahutu riri hano hanze. Nyuma hariviriyemo, ubu ari mu bashinze ishyaka ryitwa Ishakwe rijya rya Rudasingwa, nawe arimo ni umwe mu barikomeyemo, hanze ari secrétaire général waryo, akaba aba mu Busuwisi. Nkiko rero dore ibyo yavuze.
nkiko dore ibyo yavuze. Nkiko yunze mu rya James Gasana ariya Gisa, akavuga ati biriya byo Gasana avuga n'ibyo koko yuko batagombaga, barumvikanye ngo batere bagere Ryabega ntibaharenge. Noneho akavuga ati we nuko abyemeza, ati icyabineyemo cyatumye bidacamo, ati ni urupfu rwa Rwigema yishwe, Fred Rwigema yishwe nyuma y'iminsi 2 gusa Inkotanyi ziteye. Noneho abofisiye bategekaga ingabo zo kwa Habyarimana nabo habaye ikibazo, ntibumvira amategeko ya Etat Major yabo nk'uko babibasabaga, ahubwo bataka Inkotanyi Ryabega, baciye barazigota Ryabega barazirasa. Ati noneho ibyari inama bihinduka isoko, mbese ibyo barumvikanyeho ntibyaba. Ubu ni Nkiko byandika. Noneho Nkiko bari bakongeraho ibindi bintu byinshi cyane avuga byerekana ko Habyarimana koko yari muri uwo mushinga w'intambara. Akavuga ati Habyarimana a pris l'option d'appuyer politiquement, diplomatiquement et logistiquement la rébellion de Museveni, sachant que 80% de cette rébellion était des Tutsis du Rwandais et qui avaient des velléités de retour, et parce qu'ils étaient considérés comme étrangers en Ouganda. Akavuga ati kwanza ati Museveni yafashije, ati Habyarimana yafashije ingabo za Museveni muri Uganda kurwana intambara yo guhirika Obote, azi neza ko 80% z'izo ngabo bari Abatutsi b'Abanyarwanda, kandi batigeze bahisha ko nibarangiza intambara bazatera u Rwanda, kuko bavuga ko batishimiye muri Uganda ko bafatwa nk'abanyamahanga bashaka kujya mu gihugu cyabo. Noneho Nkiko akanavuga ati ibindi bimenyetso we avuga bituma byatumye Habyarimana agambanira ingoma ye. Ati Habyarimana yari umurunari akiri mutoya, atakiri umwana, akiri umusore, ati yari umurunari. Akavuga ko muri Université ya Lovanium aho yigaga Habyarimana yiga medicine muri 60, yari umurunari, ari umwe mu bayobora cyangwa ari we wayoboraga nyine la jeunesse y'abarunari muri Université ya Kinshasa Lovanium. Akanavuga ko igihe Kigeli yahungaga, umwami Kigeli ahunga, Habyarimana ari wamugiye kumwakira kuri aeroport, amutwaza amavalize, aza no kumwintroduiza kuri iyo jeunesse inariste yo muri université. Nkiko akanemeza yuko Magera sebukwe wa Habyarimana, donc ubyara Agatha Kanziga, ngo nawe yari umurunari, ndetse ko yari yarahunze ahunga revolution, ahungira muri Congo, ngo yaje kugaruka nyuma, umuhungu we amaze gukomera mugabo nyine baramugarura. Ibindi Nkiko avuga, aravuga ati ku itariki ya 6 kwa 288 kuvuga hasigaye imyaka 7 Inkotanyi zitereye, ati Habyarimana yagiye muri Uganda guha ipete, yabaye invité spécial ubwo Fred Rwigema yahabwaga ipete rya General na Museveni muri Uganda. Habyarimana ngo yari invité spécial. Nkiko Nsengimana akanongeraho ko mbese ubu arashaka kwerekana relation Habyarimana yafitanye n'abari abantu ba runari bahunze, yuko yagumye kuzigirana nabo, na nyuma byaba kubwa Kayibanda n'igihe yabiri president. Kavuga Colonel Elisa Gatwa, Colonel Sagatwa musaza w'umugore wa Habyarimana, akaba ndetse ari we wari
wayoboraga kabine ya perezida Habyarimana igihe cyose, yari umuntu ukomeye cyane ndumva bizwi, ngo yaje gutumirwa guhagarara Habyarimana mu bukwe bwa Rwigema nyuma yaho. nawe rakunga muri biriya by'uko ibyo James Gasana yavuze, avuga ati Habyarimana yagiye nyine muri ya nama y'abana ku buryo butumvikana, ati igihe yari muri New York, ati ari kumwe na Museveni ntibigeze bamagana ku mugaragaro igitero cy'inkotanyi. nawe akemeza ko ngo Habyarimana yari yakoze dekreta ibihe by'intambara etat de siège mbere yo kugenda. Nkiko Nsengimana akavuga ko ikindi cyerekana ko ngo Habyarimana yari muri uyu mugambi, akavuga ati intambara irimo kuba igitangira, ati etat major ya Habyarimana donc nuko yari yobowe na nuriya Serubuga nyine umwene wa Habyarimana, ati yatangaza amabwiriza yo ku rugamba, agatanga amabwiriza yo kuyobya abasirikari, haza ibyo bita ngo des ordres incompréhensibles, donc bitumvikana, donc ngo agatanga amabwiriza, par exemple ngo yarababwiye ngo nibareke ikigo cya Gabiro, cya kigo cya gisirikare cy'Igabiro aho bari batereye, aricyo kigo cy'ingabo, ngo bakireke inkotanyi zigifate. Ya leta major ngo itanze iryo tegeko, ngo ndetse ngo bigeze no gutanga itegeko ryo guhamagara ingabo zose ziri ku rugamba ngo zize i Kigali, ngo akanavuga ati nk'ubwo batanga amategeko ku buryo ingabo za FAR zarashe kuri babazayirwa bari baje kuzifasha boherejwe na Mobutu, ngo zikabarasaho nabo bakarwana nazo. Nkiko Nsengimana akavuga yuko iyi etat major ya destabilize système de logistique et de ravitaillement, ibyo donc ni ukuvuga ngo ibingibi byo gufasha kohereza ibikoresho ku ntambara ku rugamba, kohereza ibiryo kujya gute, ngo bakabidestabiliza babishaka, baza no gutanga ordre, etat major itanga ordre ku ngabo zarwanaga ngo niyo zanarwana uko byagera kose nizigera Nyagatare zihagarare ntiziharenge, ngo zireke FPR yokipa abantu. Noneho akavuga ati icyabyishe bino byose, ati nuko abofisiye bayoboraga ingabo ku rugamba aribo Colonel Rwende n'uwitwaga Colonel Nsabimana, ariwe bise waje kwa general bitaga Castare, ati bageze aho nibyo intara batabyumva, ati bahitamo kutumvira etat major, ati naho bararwana ho finish n'inkotanyi. Akanavuga ati ikindi kimenyetso nuko Habyarimana igihe cyose atigeze na rimwe, ati nubwo abantu bose babimusabaga mu gihugu, ingabo, abapolitisiye n'icyo babimusaba, ati yanze kuvuga ko u Rwanda rwatewe na Uganda, kandi yaribonaga ko ari ingabo za Uganda zapfuye nyine inkotanyi. Ati ndetse ku itariki 20/6/1991, no kuvuga ngo inkotanyi zimaze amezi 8 zirwana intambara ikomeye, Habyarimana ngo afashe icyemezo cyo guha Museveni umudari ukomeye wo hejuru wishimwe utangwa n'igihugu cy'u Rwanda, witwa donc la plus haute distinction honorifique du Rwanda, ngo wita Grand Croix de l'Ordre National des Mille Collines. Ati noneho igihe yari yabiteguye kubikora, ngo za service de renseignement ze zirabifita, zisohora inkuru abantu barabimenya, noneho amenye ko byamenyekanye ngo arabihagarika. Urabyumva? Ikindi Nkiko Nsengimana avuga, aravuga ati ku itariki ya 19/12/1992, ati bari mu mishyikirano ya Arusha, uziko habaye protokole 3 mu mishyikirano ya Arusha yo kugabana ubutegetsi za protokole. Ari rero
un protocole bagezeho yo guhuza ingabo, yo kuvanga ingabo. Icyo gihe ngo barimo bayinegosiya, noneho barimo bibaza rero niba hari minisiteri ebyiri, minisiteri inkotanyi zari zasabye muri za minisiteri regaliye zikomeye, hari minisiteri muzo inkotanyi zashakaga, minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu na minisiteri y'ingabo zaravuga bati tugomba kubanamo nibura imwe. Indi ikaba ya MRND, ko amashyaka yarakomeye nyine kurusha ayandi, na MRND na FPR ko ni nazo zari zifite ingabo etc. Izo minisiteri zari izabo bakazigaba. Noneho rero ngo delegation ya MRND yari yaje mu mishyikirano, Habyarimana yari yayitumye ngo bahe inkotanyi baye minisiteri y'ingabo, ngo none MRND yifate minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu. Ahangaha nkiko nabwo akavuga ati ibi nabyo ni ibintu bitangaje byerekana ko Habyarimana yakoranaga n'inkotanyi gushaka kuba minisiteri y'ingabo, kandi ntawe bimwoburije ashobora kuyifata bagafata minisiteri de l'intérieur. Akavuga yuko icyabiburijemo ariko abasirikari bari bagiye muri iyo mishyikirano bakomeye b'u Rwanda babyanze. Hano ngewe nabashe no kugwa kwibarwa effectivement abo basirikare banditse n'intoki, murabibona yanditse n'intoki, umva ko byari bikomeye. Nibarwa banditse koko kuri iyo tariki 19 z'ukwa 12 1992 bayanditse bararusha, bandikira Habyarimana Juvenal, bandikira perezida wa repubulika kwa. Noneho bavuga ati les négociations actuelles tournent autour de la répartition des portefeuilles ministériels du gouvernement de transition à base élargie. Dans ce partage, le FPR demande ou le Minatel ou le Minadef, poste appartenant dans le gouvernement actuel au parti MRND. Selon certains membres de la délégation de tendance MRND, celui-ci aurait l'intention de porter son choix sur le Minatel en cédant le Minadef au FPR. Nyine hano baravuga babwira perezida bati turabona abantu abo muri MRND bashaka guha Minadef inkotanyi. Noneho bakavuga rero ndabicamo très rapidement simbisomo byose, bakavuga bati icyo cyemezo turacyanze kubera ko cyatera ibibazo. Ibibazo rero bavuga cyateraga ngo cyari gutuma ingabo za les forces rwandaises z'icyo gihe ngo bagira frustration, ngo bakaba bagira une réaction brutale, kubona ngo bagiye kuyoborwa n'abantu barwanyaga. Urabyumva? Ngo ikindi nuko les phares mbese bacika intege ntibarwane ngo kubera icyo cyemezo. Ikindi ngo byaba ari kwandagaza humiliation du peuple rwandais, ngo yari kwandagaza peuple, humiliation y'abanyarwanda, kubandagaza ngo kuva bandagaje ingabo zabo ngo n'abanyarwanda babaye humilié. Ikindi ngo nuko inkotanyi iyo zifata Minadef ngo la souveraineté na sécurité nationale yari kuba ngo umutekano, ntabwo abanyarwanda bari kwizera yuko zitambese zitabaca inyuma ngo zifate igihugu kwa. Bakanavuga nyine bano abasirikare yuko ibi byari gutesha agaciro MRND, ngo abanyarwanda bakayanga yuko yatanze iyo ministeri etc. Donc ntibizeraga nyine. Voilà, abo rero basinye barwa ni Colonel Bemo Bagosora Theoneste icyo gihe, Colonel Bemo Muberuka Felicien, Colonel Bemo Ndengeyinka Balthazar, Colonel Bemo Rwabarinda Ephraim na Colonel Bam Gakara Theophile. Nibo banditse ko bari bagiye mu mishyikirano barusha. Noneho ngo Habyarimana mbese kubera ibarwa isubiraho. Urabyumva? Ibi ni nkiko Nsengimana byandika.
avuga yerekana avuga ko nawe abizi ko Habyarimana nyine yagambanye kandi akerekana ibimenyetso byerekana ko yagambanye akanerekana we n'impamvu akeka ko yagambanye biriya byavuga ko yari umurunari etc. abantu abareyagije rero kuri ibi bya ibi Dr James Gasana yavuze na Ambassadeur Swinen ni abantu babiri nabo batoroshye. Uwa mbere ni uwitwa Major Neretse, we ndumva ntari umutindeho cyane kuko nubwo bwose yanditse article 3 zaciye muri Echo d'Afrique nyine arayagiza kuri ibi, mushobora kujya kuzisoma. Major Neretse d'abord ndagira mvugo ari we. Major Neretse ni umuntu mu Bushiru wari proche ya Habyarimana no muri commune Mukingo Ruhengeri, ariko nyine burya ni Ubushiru, ari igice kinini cya Mukingo cya Ubushiru niho aturuka. Akaba rero ku ngoma ya Habyarimana ari umuntu ukomeye cyane, ko nubwo bwose yari majoro yategekaga unité d'élite. Niwe wanabyivugiye ko iyo unité ari imwe muri za unité d'élite, yanasobanura unité d'élite ari cyo kuzabaga ari za unité ziri privilégié kurusha izindi za unité zo mu ngabo. Yategekaga unité d'élite yitwaga police militaire. Neretse ndetse mu ntambara akaba yarategetse ikigo gikomeye cyane cyari Ikami, mu mujyi hari Ikami. Ubwo Neretse yabitegekaga ari majoro, hari abandi bakoroneri nyine bavuka ahandi hatari mu Bushiru babaga bayura bategeka utundi tuntu tworoshye cyangwa ntabyo bategeka kwa abakoroneri n'abarito na koroneri bamuruta. Neretse rero ntabwo ari umuntu woroshye kandi nawe kandi akaba ari majoro brevet d'état major wize mu Bubiligi etc. Neretse rero impamvu uvuga ko nawe butinda kubyo yavuze ibyo yanditse byose mbese na bisamarizinga mu kintu kiri mu resume. We avuga ko Gasana James ari imbwa kwa Sito, niko avuga. Ntabwo ntazarigwa atanga, wenda avuga ati arabeshya hano, wenda Habyarimana ntiyagambanye yagize gute, ntabwo atanga zarigwa nyinshi utwo avuga, ariko ukabona ari atabitindaho cyane. Mfite essentiellement yerekana ububwa bwa Gasana kwa muri make, mbese ububwa entre guillemets bwa Dr Gasana James, wakora umuntu w'umugambanyi wagambaniye igihugu agahunga mu gihe cy'intambara etc. Ibintu nk'ibyo kavuga ko biriya byose avuga ari ububwa gusa, ko nta amashuri ye ko ari icyuka, ko ibyo bushanwa n'ibya yari accident, ko amashuri yari ibyo yize, ko yabaye docteur par accident, ko yabaye ministre par hasard, ibintu nk'ibyo kwa. Donc ndumva rero ibyo wenda ntabwo twabitinda we n'icyo avuga. Nibwo buryo abona bwo kudefanda mbese image ya Perezida Habyarimana ko yari proche we kwa. Hari undi rero we wenda navuga icyo witwa Enoch Ruhigira. Enoch Ruhigira ndagira mvugo ari we mbere yo kuvuga ibyo yavuze. Ni umuntu wabaye igikonyozi cyane ku ngoma ya Habyarimana, yategetse Osir Cafe, cyari ikigo gikomeye cyajeraga amakawa y'u Rwanda. Muzi ko u Rwanda dovize za mbere, amadovize ya mbere yinjiraga mu Rwanda yaturukaga ku ikawa. Yarayitegetse igihe kirekire. Dr Enoch Ruhigira akaba yarabaye na minisitiri w'imari, akaba yarategetse sendika y'abakozi yitwaga Sestral, yari sendika imwe ibogamiye kuri leta nyine, yajyaga kumera nka ziriya sendika zo muri za parti communiste mu Bushinwa, ikomeye cyane nuko yakontorolaga abakozi bose mu Rwanda. Uyu yarayitegetse. Noneho rero aza kuba cyane igihe kinini directeur de cabinet wa président wa République, présidence ya République.
kuko wa wundi navuze Colonel Sagatwa ntabwo yari secrétaire particulier, biratandukanye. Uyu rero yari directeur de cabinet muri Présidence ya Repubulika, ni umuntu mbese ni nkaho ari we wategekaga mu mwanya wa Habyarimana nyine ucentraliza l'action gouvernementale. Kurinda intambara irangiye. Uyu rero Enoch Rugira nawe yarejeje kuri ibi ngibi. Muri make dore rero ibyo naratumyemo yavuze biri important. We mbese avuga ko yavugaga ko avuguruza ibyo Gasana James yavuze. Avuga ati nemera ko je reconnais qu'il y a eu des erreurs de jugement, quoi Habyarimana yagize des erreurs de jugement, des choses qu'il aurait pu faire mieux, ce qui lui a coûté cher et le peuple rwandais tout entier. Avuga ati Habyarimana icyo nemera cyo ati hari amakosa menshi yakoze muri byo kujera iriya ntambara, hari ibyo ari gukora neza kurushaho, ati akaba ari nabyo byatujyanye mu kaga kandi nawe bitamusize ati ko yabaye assassiné. Ndetse ahangaha iyi phrase ni importante muzayitekerezaho mu icyo mubivugaho. Aravuga ati le président Juvenal Habyarimana d'avant la guerre d'octobre 1990, du début de la guerre à l'introduction du multipartisme, du gouvernement multipartite, de la période qui a suivi la signature de l'accord de paix en août 1993, d'après l'assassinat du président Dadaye en octobre 1993 et des négociations pour mettre en place les institutions de transition n'est pas le même. Hano urumva tutabibwirwa nyine n'uyu bakoranaga ari we babonana date buri munsi biriranwa. Aravuga ati Habyarimana yagiye ahinduka cyane, noneho agakatakata za periode aho Habyarimana yabaga ari undi muntu utandukanye. Akavuga ati habayeho Habyarimana wa mbere ya kiriya gitero, ati yari undi muntu. Ataho Habyarimana kuri ya periode kuva intambara itangiye kugeza aho amashyaka atangiriye, ati uyu yari undi muntu. Ati habaho periode kuva amashyaka atangiye, kuva bashyizeho guverinoma, kuva bashyizeho guverinoma y'amashyaka yandi buriya amashyaka menshi irimo na MRND, ati ibya periode y'irya guverinoma multipartite, ati Habyarimana yabaye undi muntu. Noneho akanavuga ati noneho nyuma ya guverinoma multipartite imaze gusinya les accords d'Arusha na FPR, urumva ati nabwo Habyarimana yabaye undi muntu, les accords d'Arusha zimaze gusinya. Ati noneho haza kuba kwicwa kwa Ndadaye mu Burundi, ati Habyarimana arahinduka undi muntu. Urumva ati noneho ati no Ndadaye amaze gupfa uzi ko hakomeje imishyikirano, yapfuye mu kwa 1993, hakomeje imishyikirano yo gushyiraho noneho za institution atana Habyarimana yari undi muntu. Urabyumva? Ushaka kumbaza icyo mbitekerezaho, ngiye mbitekerezaho Habyarimana niba koko yari muri dilo naba Museveni ntuza, kandi nanjye ndumva ari byo nemera, ndakwiye twonongeraho yagendaga ahinduka uko ntekereza, yagendaga ahinduka bitewe nuko inkotanyi nazo zigenda zimubeza nyine, ariko tubyita ko zigenda zihinduka ziva mu masezerano yagiranye nazo, zikora ibintu atarategereje etc. Ntabwo byo kwica Rwigema, ntabwo yari bitegereje, ibi byose byagiyeho. Murabyumva?
biriya by'uko par exemple yuko inkotanyi ziyariye na ya mashyaka zageze uzi ko inkotanyi zageze a Bruxelles zigasinya amasezerano na ya mashyaka jitoma babandi b'abanyanduga bya mashyaka yavutse y'abanyanduga yamurwanyaga mu gihugu harimo n'abarya abakonya n'abantuza n'abagoyi tusa abandi yari yabwirwa igema ko ari abanzi be babahuriyeho noneho inkotanyi rwigema yarapfuye n'inkotanyi ubwo zisinya nabo amasezerano warusha no i Buruseli yo kurwanya Habyarimana. Ibi byose urumva ni ibintu byagiye biba ni urugero ntanze ariko n'ibindi byabaye nkabe byo kwica Ndadaye agahita avuga ati bya bintu babantu etc. nuko njye mbitekereza ko iyi phrase muzambwira uko muyenterpreta njye nuko nyenterpreta aho rero kandangize kuri ibya donc ikindi kintu kamwe intéressant uyu mugabo Ruhigira avuga kandi kidasa donc si umuntu usanzwe mwise nyine proximité ye na regime ukuntu yari imeze aravuga ati je ne sais pas les opposants irréductibles vers la fin des années 80 dont Gassana parle pour justifier une alliance contre nature avec Rwigema. aravuga ati iriya Gassana avuga ngo Habyarimana ngo yakoze alliance na Rwigema ngo barwanye umwanzi umwe nyine w'umunyanduga atangiye abo banyanduga irréductible avuga ati bagaragaraga ati ntabo mbona ati iyo opposition y'abanyanduga ati ntayo ngiye numva ati ntayo nabonye donc vers la fin des ati byatangiye amashyaka agiyeho. Je sais qu'il y avait un mécontentement latent et non structuré. Tinahise gusa ko hari abantu batishimye atari ko ntago baroruganize ku buryo bakonstituye une menace y'abanyanduga contre Habyarimana. Ati kandi mfite icyo mbiziho kubera ko nategekaga ya sendika nyine sendika nababwiye yari komeye yari implanté mu gihugu cyose donc urumva le syndicat cyari ikintu parallèle ya MRND gikomeye cya MRND ariko nacyo gifite ingufu cyane nyine un instrument de contrôle y'ubutegetsi ko abantu bose bari bakoraga akazi mu Rwanda barobuje ko bafiriye muri sendika yitwaga Sestral. Ati rero kuba narayitegekaga ati nari nzi ibintu byinshi cyane ati ibyo mba narabibonye. Non, je sais que les opposants irréductibles sont montés à la surface après l'ouverture au multipartisme et après le début de la guerre. Ati ahubwo abo bantu bagaragaye aho amashyaka aziye n'intambara itangiye. Noneho rero dore ukuntu arangiza bati que le président Habyarimana su que le FPR de Rwigema allait attaquer le pays, je n'ai pas de doute. Ati kuba Habyarimana yari azi ko inkotanyi za Rwigema zigiye gutera ati simbihaka ati ndabizi ndabyemeza nanjye. Ati ko sinanjye uvuga njye ati hari amadokima menshi n'ubuhamya bubyemeza. Ati que le président ait rencontré Rwigema ou approché Rwigema par le biais du président Museveni, c'est possible car je sais qu'il y a des faits car je sais et il y a des faits montrant que le président Habyarimana a essayé des mesures de prévention de la guerre à sa façon et peut-être pas toujours dans la transparence. Ati kuba Habyarimana yaruhuraga na ba Rwigema na ba Museveni ati ndabizi nanjye byabagaho. Ati hari ibimenyetso byinshi bibyerekana atari ko yabikoraga arimo agerageza ukuntu yabuze iyo ntambara kuba. Ati gusa ntiyabikoraga mu mucyo. Ati mbese yarabihishaga noneho akanavuga ati kandi sinabimurenganyiriza je ne le blâmerai pas pour ça, bien au contraire. Il faut accepter que la nature d'une telle entreprise exige un peu de secret. Ati bihumvikana ati yagombaga kubikora ntabikore mu mucyo ati kubyo byasabaga ibanga. Atari ko kuba yarumvikanye na Museveni ngo kugira ngo ba Rwigema batere u Rwanda
ati ibi ngibi simbihamya, ntabwo avuga ngo arabihakana, aravuga ati je des doutes, ati simbihamya, ati kandi ndasaba James Gasana yuko yazaduha ibimenyetso bifatika aho avana ibyo ngibyo. Naharangiriza akanavuga ati ndasaba ko Gasana twazahura akanatumira n'abandi bantu, abandi des acteurs du Rwanda, ati tukicara icyo kintu tukakiganiraho, ati kugira ngo dukararifiye amateka y'u Rwanda bibe clair, ati twandike tuvuge histoire nyakuri y'u Rwanda. Ndahita nkagaruka ariko ngiye kurangiza, aravuga ngo Gasana James ngo azerekana ibimenyetso, ariko Gasana James igihe nababwiraga, uretse ko nababwiye nyine ibyo yakozemo n'iki byerekana ko ibi byose ashobora kubibona, ariko hari ibintu ntababwiye. Parcours ye bwite naho ahuriye na Uganda n'inkotanyi. Gasana James aravuga hano kwa Jean Jaurès, nari nibagiye kubabwira, aravuga ati j'ai accompli une partie de mes études en Ouganda et donc au début des années 80, non, au début des années 90, je connaissais certains des acteurs du FPR, Front Patriotique Rwandais, pour avoir été leur condisciple à l'université de Makerere. Aravuga ati muri 90 ati nigaga muri Université Makerere, umwaka 90 utangira, basigaje amezi 9 ngo batere. Ati nigaga muri Université ya Makerere, ati nkaba abantu benshi cyane b'inkotanyi, ati baje kuba mbese les acteurs b'inkotanyi, ati twariganaga, twarabanaga Makerere, ati turaziranye cyane, ati twari tuziranye, ati quelques-uns étaient même originaires de la même région que moi au Rwanda, le Buganza. Ati ndetse bamwe muri bo bavukaga n'iwacu hariya mu Buganza, mabare ba Rutaremara, ubwo niba yavugaga n'abandi bareba Patrick Mazimpaka, abandi bose tuzi ko bavuka mu Buganza, hariya za Gisaka naye Mazimpaka bavuka hariya za Gayi, na hariya ba Rudasinga bavuka hariya nabo. Je disposais donc d'un niveau d'information concernant le contexte socio-économique dans lequel vivaient les réfugiés rwandais, dont mes collègues du gouvernement ne disposaient pas quant à eux. À Arusha, j'avais de fréquentes interactions avec certains des représentants du FPR. Kavuga ati Arusha turi mu mishyikirano, ati abantu b'inkotanyi baje guhagarika inkotanyi, twabaga njye nabo ari urujya n'uruza, ati nka ndetse niho yavuga ati nka Patrick Mazimpaka, ati namwishyikiragaho kurusha uko nishyikiraga ku bandi bantu bivuriye mu Rwanda, voilà. Donc urumva agize kugira ya parcours navuze, ariko akagira no kuba afitiye connaissance y'inkotanyi, akaba avuga ati mbere uko batera muri icyo gihe nabaga ndi kumwe nabo. Urumva ko niba hari iyo dilo yarabaga muri Uganda Makerere n'icyabana naba, niwe ufite chance nyinshi zo kuba yabimenya kurusha Ruhigira Enoch n'abari baneretse. Aha rero donc wenda kubera ko ikiganiro cyatinze nabandekera wenda ahubwo ubutaha tukazakora parti ya kabiri yo kwibaza, wenda bizaba bitewe na za observation muzaba mwatanze namwe kuri iyi navuze icyo mubitekerezaho. Noneho munibaze niba Habyarimana tubona ko yari muri diro n'aba bantu, yaba yarabikoreye iki? Ese yaba yarabikoreye koko yuko
ari urwango kuko yangaga abanyanduga rukaba rwaramupushe mu maboko ya Rwigema gusa, cyangwa se yaba yabikoreye yuko yari afite za conviction ideologique za runari zaramugumyemo ku buryo yumvaga koko yifuza ko runari yagarukana Karinga, isi yaba yarabikoreye iki kindi etc. Njye mbahaye iyo duty yo devoir à domicile, mubitekerezeho nyuma mushake n'izindi za element zaba zerekana ko mbese nk'inkiko yavuze zindi muzi zerekana koko yuko intambara nkanjye par exemple nigiye kuvuga no mu kindi kiganiro ndaba nk'urugero wa mugani umuntu niba yarazi koko kandi koko yarabizi yuko bazatera bukeye bwaho ko yasize asinye ya decret, kuki nta basirikare yasize kuri frontiere wo gutabara igihugu, ku buryo inkotanyi zateye ikagitumba hari abasirikare 11 hariho barimo bari bayobowe na wundi Ajida Gasore wundi wapfuye akaba yarabaye nyine le martyr emblématique w'iriya ntambara, gatunaho nyine ho byaragoma munwa muzi ko nabyo nzabigarukaho ubutaha turimo tureba impamvu twongeraho n'izindi za element namwe muzamazanya n'iki byose, noneho tunareba impamvu yaba yarabiteye. Nkaba ngira ngo ndangize nemeranya na Ruhigira Enoch ahangaha avuga ati j'appelle à un travail d'équipe avec James Gasana et bien d'autres pour dire une histoire vraie de notre pays. Aravuga ati Gasana kiriya kintu yazamuye cyagikwiye gutera abandi bantu benshi bakamwegera, nanjye ndimo ari we uvuga nyine ati nanjye ndimo n'abandi banyarwanda des intellectuels n'iki byose tukabigano tukavuga amateka nyakuri y'u Rwanda. Nanjye nicyo ndangirizaho ntangazwa justement no kubona kuva ibingibi byanyeganyega bitamobiriza abantu benshi nk'uko Ruhigira bisaba, nanjye birantangaza cyane. Ndangiza ahangaha rero mbashimira, murakabona ubutaha.